Uyu munsi rero tubazaniye inzu iri mu kibanza gifite ubuso 350, ni haruguru gato y'amashuri yo kuri Chapelle, gikora ku muhanda principal, kigakora ku muhanda w'Ivene, urumva ko kikora ku mihanda ibiri. Hano hantu rero tuje kuhagurisha ku mafaranga turi buze kubabwira mu masegonda make. Ngwino nkwereke uburyo ubuso bw'imbere bumeze. Yes, ukigera hano uhita ubona parikingi y'imodoka imwe, ariko hano kuri ibi bibati naho ushobora kuhagira ubuso bwa parikingi bigakunda cyane uramutse uguze hano hantu. Iyi nzu irakomeye cyane mu buryo bufatika, kuko murabona namwe nibwo icyuzura, irabura amafinissage gusa. Ifite ibyumba bine, salon, salle à manger. Murabona uburyo bayubatse mu buryo buri moderne, ni ahantu nyine ushobora guhita utura bigakunda cyane ku mafaranga make cyane, kuri miliyoni 26, amafaranga meza, ushobora kuza gutura hano hafi n'amashuri yo kuri Chapelle, kuva kuri Kaminuza Nkuru y'Ubukerarugendo iyi yitwa UTB kugera hano ni nk'iminota 15 uri kugenda n'amaguru, ariko nabwo uri kugenda gahoro, uri kugenda wihuse ushobora gukoresha iminota 10. Hano rero ni imbere h'iyi nzu, murebe ukuntu hameze, hameze neza cyane. Bagerageje gushyiramo inkingi zirimo colonne nziza, kandi iyi nzu ushaka guhita ukomerezaho wakomerezaho wubaka hejuru, kuko hose mu mpande colonne zihari zirameneye, guhita ushyiraho étage bishobora gukunda cyane. Muze tubereke noneho mu gikari ukuntu hameze. Yes, murabona mu gikari harimo fosse nini cyane, ifosse itarashyirwaho umufuniko. Uramutse rero uguze ahantu bashyiraho umufuniko bigakunda cyane. Murabona amatafari akikije hano ukuntu ameze neza, mbese ni amatafari meza ya ruriba, murayabona neza mu maso yanyu. Utereye amaso rero aho hakurya ni hafi n'umupaka wa Kongo. Turi muri make nta kilometero kirimo kuva hano kugera ku mupaka wa Kongo. Ugeze hirya y'icyo giti cya avoka uhita ubona umupaka wa Kongo. Naho tuhafitemo ibibanza byiza kandi biri ku giciro cyiza, niho cya kibaya cya Buhaza gikomereje, ugahita uzamuka iyo ruguru ugana ku Bagiro, niho ikibaya kirangirira. Hano hantu rero tubabwiye amafaranga twagurisha ni miliyoni 26 gusa, ugatunga inyubako igikomeye. Murabona uburyo bagerageje gukora plafond, ntabwo irarangira, ushobora kuyikora uko ushaka bigakunda cyane. Noneho bagiye bashyiramo utuntu twa tumoderi hano ku ruhande tw'utudirishya tudafungwa, ni design y'abantu nyine b'abasirimu. Aka kazu ni keza kukabika kuri ayo mafaranga, waba usevinze life iri better. Komeza ugubwe neza cyane, turagukunda cyane.